radiyo umwe uyu munsi kuri tariki cumi n'imwe z'ukwezi kwa cyenda mwaka bibiri na makumyabiri na gatatu tukaba twinjiye muri studio za radiyo umwe tuje kuganira ku bijyanye na situasiyo cyangwa uko bihagaze mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse tuze no kureba mu karere ku bijyanye n'umutekano cyane cyane ku birebana n'iriya ntambara ibera muri burasirazuba bwa Congo banyarwanda n'abanyarwandakazi nk'uko bamwe bintu twivuga mu gihugu cy'u Rwanda turimo turabona ko hari ubukene burimo kugenda burushaho kwinjira mu gihugu aho ibiciro birimo bizamuka bigaragaza yuko mu by'ukuri ifaranga ry'u Rwanda ririmo kugenda rita agaciro kandi ibi byose bikaba bifite aho bihuriye na ziriya ntambara zibera mu burasirazuba bwa Congo ko ntawatinya kuvuga ko izi ntambara zatumye hari businesses nyinshi zagiye zihagarara cyane cyane ko tuzi ko harimo n'abaterankunga cyangwa abantu bazaga kwinvestisa cyangwa gushora imari zabo mu Rwanda batangiye kugenda babona ko igihugu cy'u Rwanda kidatekanye kuba bagishoramo imari ni ibintu bigenda byigaragaza cyane aho ubona ko ibiciro mu masoko bigenda bizamuka kandi mu by'ukuri ubushobozi bw'abaturage nta buhari uko amafaranga arimo kugenda abura mu isanduku y'igihugu niko barimo kugenda bashobora kugenda bakamura rubanda cyane cyane biva mu misoro mu mande muri mu biki byose bagenda baca abaturage bigaragara ko mu by'ukuri ibi biciro bigenda bizamuka ku isoko birimo kugenda biteza ibibazo bikomeye cyane twabibabwiye tuti izi ntambara Kagame yinjiyemo bizagira ingaruka kandi umunyarwanda wese azishyura nicyo kintu batajyaga babona ko turabizi neza ko iyo uteje intambara mu karere habaho ikibazo cy'ubucuruzi habaho ikibazo cy'uko hari businesses cyangwa ubucuruzi bumwe na bumwe bugenda buhagarara cyangwa buhura n'ibizanzane ntawe uyobewe yuko igihugu cya Congo u Rwanda rwakoraga mu business mu buryo umwe cyangwa ubundi ariko kubera izi ntambara Kagame na RDF iyo batangijemo mu izina mu isura ya M23 akaba ari byo ubona bimwe igaruka bigatera ibibazo amafaranga bari bafite mu isanduku yose akaba baragiye bayashuye muri ziriya ntambara aho bagiye kumara umwaka n'igice bari muri ziriya ntambara intambara zirahenda kandi zitwara amafaranga menshi cyane n'ibi bihano bindi bigenda biziramo kandi tubona ko bizagira ingaruka ku Banyarwanda maze iminsi mubona ko abanyarwanda barira barara muri za gare barara ku mihanda aho urangiza akazi saa kumi n'ebyiri ukajya gutega bisi ukaza kuhava saa tanu saa sita z'ijoro bigaragara ko mu by'ukuri ikibazo cya transport mu Rwanda ari ikibazo gikomeye cyane ese bimeze gute ese ni esanse itakigaragara iyo esanse nayo itangiye kuba nkeya tuzi impamvu ni ukuvuga ko igihugu kiba kidafite amadevize yo gutumiza ibikomoka kuri peteroli icyo nacyo ni ikindi kibazo kiba gisaba ko leta iba ifite amikoro ibi byose kandi yatubireba aho tujya tuvuga ngo ukajya ubona nk'abantu abategetsi ba Kigali nk'abirwa bavuga ngo muri diaspora abantu baterura amakarito ariko bakirengagiza yuko mu by'ukuri ekonomi y'u Rwanda diaspora abo bavuga baterura amakarito mu by'ukuri bafitemo uruhare kubera ko tuzi neza ko muri bije y'igihugu diaspora yohereza amafaranga atari munsi ya miliyoni 350 buri mwaka z'amadolari ariko mu by'ukuri ukabona ko batabiha agaciro iyo aza kuba ari abantu bafite politiki nziza urebye abanyarwanda bari hanze kandi bafite ubushobozi twakagombye kuba tuninjiza miliyari ebyiri eshatu ariko kubera ko dufite ya politiki yo gutwara iby'abandi dufite ya politiki yo kunaniza abantu bagiye gushora amafaranga dufite ya politiki yo kumva ko ibintu byose abantu mu gatsiko babitwara igihe bashakiye igihe cyose babona ko birimo bikora ibyo tugenda tubona ko abashoramari cyangwa bari abacuruzi bakomeye mu Rwanda abo bose Kagame na FPR bagiye bakenesha kenshi na kenshi bakabitwara tuba duhera ku bacuruzi nka ba Rwigara bari bafite inganda z'itabi zakoze imyaka n'imyaka ariko zikaba zaratwawe Paul Kagame abo tubona nka ba Rujugiro bakoresha ibintu ibihumbi n'ibihumbi mu bindi bihugu byeruye yuko Kagame atashoboye gukorana nawe aho ibyo tugaragara ko iriya politiki ya Kigali yo kumva ko izacuruzwa donc umucuruzi principal mu Rwanda ari Kagame n'umuryango we nabo bashamikiyeho niyo mpamvu ubona ko ibintu byose birimo kugenda bigwa abazi ibijyanye n'ubuhinzi mu isoko kirahawuze y'ikigo cya Izayeli ubona hakaba na Izarubirizi ibyo ni ibigo byatuburaga bikanafasha ubuhinzi n'ubworozi ibyo byose babyinjiyemo bakoresha amasosiyete yabo n'inshuti zabo ibigo babivanaho ariko ubona ko n'imbuto kuzibona aba ari ikibazo bihinduka imari ishyushye uzaba mu gatsiko ujya kuzana imyumbati ugasanga bagiye kuyivana nko muri Zimbabwe ariko birengagije ko ubutaka bwo muri Zimbabwe n'ubwo mu Rwanda aho bihuriye
kubona ko dufite abantu birirwa basahura igihugu aho kugira ngo bakore imishinga izaramba ifite inyungu abanyarwanda aho ugasanga Kagame na FPR bo benvesa mu mahoteli n'ibindi bintu nka za Arena n'iki za Kigali Convention Center bo binjizamo za miliyari nyinshi cyane akaba ari ibintu bihomba muri za Rwanda Air akaba ari ibintu bihomba aho kugira ngo benvestise cyangwa bashore imari mu buhinzi babanze bahaza abanyarwanda bashore imari mu burezi abarimu n'abanyeshuri bose barimo hembwe neza babone no kwigisha neza bashore imari mu buvuzi igihe kuko bifite abaturage bazima kandi bavuri mu gihe kandi imiti iboneka nubigira n'abakozi bazima baguzamura igihugu ariko ubona ko abagabo bahisemo ibintu byose kubishyira muri kana ka mama aho ubona ukajya kubona ukabona umuntu ufite isoko byo gutumiza imiti ntawe yigeze yiga ibya farumasi ukajya kubona ukabona umuntu ugiye gutumiza inka za kijyambere ni umudamu udafite aho uriye n'ibyo kuba yarize ibya veterineri ukabona ko ari ibintu mu by'ukuri igihugu cyangiritse aho gifitwe n'abantu bayobora igihugu muri kana ka mama aho amamiliyari n'amamiliyari atikirira batitaye ku nyungu z'igihugu ibingibi tugaruka mu bijyanye no gutwara abagenzi aho musanzwe mubizi neza ko kirahoze ikigo cy'igihugu bitaga Onatracom cyakoraga neza cyane kugeza rwose intambara irangiye nta kibazo cyari kirimo ariko aho baje tubona ko ibintu bijyanye no gutwara abantu FPR ariyo ibifite kandi cyangahereza bamwe mu bakozi babo abona uko byaje kurangira murabona ko birukanye abantu bagiraga amabisi yigenga ariko bakazana zimwe nka za rutiko ziriya z'umuhungu wa Kagame ukabona ko mu by'ukuri gutwara abantu byananiranye aho banasigaye barara muri gare abandi bakarara ku nzira aho ushobora kuva ku kazi saa kumi n'ebyiri ukaza kubona imodoka ikugeza i Remera mu ma saa tanu saa sita ibi byose bikwereka ko mu by'ukuri ya mabisi atagihari ese ni ikibazo cy'ibikomoka muri peteroli bimeze gute ibi byose bikakwereka ko imodoka zikora abagenzi bishyura nta ugendera ubusa kubera iki hataboneka amafaranga yo kuzishyura ikibazo igisubizo ni iki ni uko ziriya modoka nyinshi ari izabo mu gatsiko bo bakama bijyanira hanze urugero niba mubona nk'umuhungu wa Kagame uriya Cyomoro Ivan Cyomoro afite za rutiko agakama aza kwigurira amazu ya miliyari icumi z'amanyarwanda muri California nakoze imibare nsanga muri miliyari icumi yaguze ziriya nzu ya California harimo bisi 200 urabona muri bizinesi yo gutwara abantu wongeyemo bisi 200 icyo bishatse kuvuga ikibazo dufite ni uko hari abantu bakama bijyanira gushyira amafaranga hanze no kugira ngo bagaruke bayinjekite cyangwa bayashyire muri businesses bakora ni kimwe no mu buhinzi ni kimwe no mu burezi aho hose bose wagira ngo barimo barushanwa no gusahura bijyanira hanze kandi ko tugenda tubibona ko hari abantu bo mu gatsiko barimo kohereza imiryango yabo no kugura amazu hanze imwe ebyiri eshatu aho tubabona bagura amazu muri za Canada bagura amazu muri za Amerika n'i Burayi hose bohereza n'abana babo abagore babo cyangwa abo bafite icyo bapfana n'inshuti zabo bigaragara ko mu by'ukuri bariya abagabo ba Kigali barimo gusahura igihugu kandi babikoze igihe kirekire cyane mu by'ukuri kurebye amafaranga igihugu cy'u Rwanda cyabonye cyinjije haba mu nkunga haba mu nguzanyo ntabwo twagombye kuba tugeze hano aka kanya ikintu bita ibikomoka kuri peteroli bitangiye kuba ikibazo gikomeye cyane aho kubona esanse na mazutu ari ikibazo gikomeye ntibarimo kubwiza abanyarwanda kubera ko twe turabizi neza harimo n'ikibazo cy'uko mu isanduku y'igihugu nta madovize arimo kandi mu gutumiza ibikomoka muri peteroli bisaba kuba ufite amadovize agatangwa turimo turabireba ko ibiribwa ku isoko birimo birazamuka cyane aho ikiro cy'ibirayi mu minsi mike kiba gikabakaba ku gihumbi bakaba bizaba kikubye hafi inshuro eshatu ibi byose bikaba bigaragaza ko mu by'ukuri ikibazo cy'ubukene ikibazo cya leta idafite amafaranga atari uko amafaranga yabuze ahubwo ari uko abo mu gatsiko bagiye bayasahura urusorongo bajya kuyahisha mu bihugu byo hanze ibi byose twari tugenda tubona cyane cyane ko twabonye ko FBI na CIA barimo gukurikirana bamwe muri mu gatsiko aho bagenda bakora ibyo bita branch murders ibi ni ibintu tugenda tureba cyane mu byo tukaba twibaza ko mu by'ukuri ubukene abanyarwanda barimo ibibazo abanyarwanda barimo uyu munsi iyo twababwiraga ngo izi ntambara za Kagame
buri munyarwanda wese azishyura hari abatarayibonaga wenda akavuga ati ngiye nibera mu nyarutarama ntawe nzabura nabyo ariko nakomeje ko byose bigakomeza n'izo veriti zanyu mugenda muhari igihe muzamudafite mudafite sansi cyangwa amazu cyo gushyiramo ibintu bibwira no kugira ngo bayibona kubera yuko iyo uri mu gatsiko umukora n'umudiktateri hari igihe runaka muba mufite ibyo byose murye bya rubanda murye imitsi ya rubanda munyunyuza rubanda ariko uko mugenda mubanyunyuza ubushobozi bugenda bushira byanze bikunze namwe bizabagiraho ibi byose nibyo mutangiye kubona ko rero ibibazo bihari sanduku y'igihugu nta mafaranga arimo ibi byose kandi bifitanye isano n'iriya ntambara yo muri Congo banyarwanda n'i Rwandakazi mumaze iminsi mubona yose mubera muri kiriya gihugu aho mwabonye ko noneho hari muri maze iminsi yarasakaye mu bita ngo Kazungu Denis ubundi wita Eric Sibomana mu mazina menshi cyane wabagaga abantu aho abaturage none basigaye bavuga bati yacuruzaga n'ibice by'umubiri ngo bivuge impyiko imyijima n'ibindi bitandukanye iyi ntabwo ari isoko wapfa gukora udafite umudogiteri mufatanyije udafite aba bo muri leta bagukingira ikibaba kandi si ubwa mbere abantu bakomeje kuyavuga ko mu Rwanda abantu baburi irengero cyane aho mu ntara y'amajyaruguru honyine umwaka ushize bavugaga hafi 2016 byaburi birengero kandi akaba ari abana bari hagati y'imyaka 13 na 25 urubyiruko rugifite ubuzima amagara meza ibi byose bikaba bigaragara ko mu by'ukuri businesses byanze bikunze uriya muntu wabikoraga afite aho ahuriye ntabwo ari umwe ni shene z'abantu benshi kandi bikorerwa henshi muri Kigali abantu benshi babirwa irengero nk'uko mwana abonyeho mu mezi abiri atatu ashize hari imodoka yagiye imira imirambo y'abantu 54 mu kiyaga cya Muhazi ibi byose bifitanye isano n'ibi ngibi by'aba Kazungu na Badeni bose ko bino yakoreye hariya za Kanombe n'ahandi hose muri Kigali ndetse mu Rwanda hose hari aho bita muri za safe house bicira abanyarwanda bakora torture bagira gute ariko ibyo byose ibyo bavanamo ntabwo tubizi bigaragara ko hari n'ibindi bindi wenda bikorerwamo kuko buriya ntandi uri vugirizwa ubusa kuba bamaze imyaka bavuga ko hariho abantu mu Rwanda cyangwa zishobora kuba ikingi kiba abantu bamwe muri bo bakora ubucuruzi bw'ingingo z'abantu ibi byose bikaba ari ikibazo abantu babona ko mu by'ukuri n'ubwo na n'ubu Kazungu yafashwe ubona nta n'ikibazo kirimo cyane n'abaturage baturiye nta kibazo kirimo abaturage bavuze bati twaramureze bwa mbere baramufata tugiye kubona tubona nyuma y'icyumweru agarutse tumeze bwa kabiri n'ubundi bigenda kwa kundi kwereka ko mu by'ukuri ari abayifitemo uruhare mu gushimuta no kurigisa abantu cyane cyane ko twamubujije ko ngo basigaye bafite n'ikimashini gitwika abantu ni ukuvuga ngo bamwe mu bo barangije kwicira muri za safe house mu buryo umwe cyangwa ubundi basigaye bafite ngo n'ibimodoka bitwika abantu ibyo ngo bigenda bigaragara cyane bigaragara ko mu by'ukuri amashitani yinjiye mu gihugu cyacu kandi Kagame na FPR ukabona ko bafite imigambi itari myiza nk'ibi bihe bikomeye abanyarwanda barimo kugenda binjiramo kandi bakuriwe na Kagame mw'izi ntambara cyane cyane zo muri Congo kandi zigaruka zigateza umutekano mukeya ndetse bikagira n'ingaruka ku bukungu bw'igihugu aho ubona ko abanyarwanda mu by'ukuri babayeho uko umwanzi abishaka mureke twamuke gakeya tugiye muri Congo aho intambara naho turimo kubireba ko Kagame n'abakomeje kwipanga ategura izo ntambara zinjiramo ko yabuze ukuntu yazinjira muri Goma kubera ko gufata Goma byonyine nicyo kizatuma byibuze yashyira pression kuri Felix wa Congo kugira ngo babe banegosiya bamusubize amazahabu na za koruta babe baramwemera ariko kubera aho yatangije izo ntambara umuntu bita Felix akaba ari se byose abihagarika akaba ari nabwo bukene murimo mubona aka kanya kubera yuko ubutunzi bwa Kigali bwubakiwe ku mabuye ya Congo aho bagujije bakagira gute bizira ko ari ibintu bizahora bari kukabona ko ya politiki y'ubushotoranyi ariyo yaje kuza ikangiza byose na duke abanyarwanda bari bafite ukabona ko bigenda bibaca mu myanya y'intoki turimo turayobora intambara Congo imiritegura abasirikare benshi muri amanuka mu karere k'imirwano ibitwaro bikomeye birimo biramanuka tubireba abayibaza ngo kuki Congo ngo idakora offensive ngo yirukane 23 ibi byose ni politiki mu rwego rwo hejuru aho umuntu bita Fatri yakomeje kugenda akoresha politiki aho yakubitse Kagame mu buryo bwa diplomasi ndetse akamukubita akoresheje iyo bita guerre economique Felix akaba yarisobanuriye ko igihe cyose Kagame adakoza ama intoki cyangwa ibiganza muri ziriya site miniere za Rubaya byanze bikunze mu buryo ekonomike
intambara Kagame yarayitsinzwe nta mafaranga afite igihugu kimwe kiragenda kigwa mu manga kijya bankruptcy hejuru yuko ibi byo bafite n'imishinga bari bafite yose yari ishingiye ku byo bavana muri Congo mu bitaro rero Felix akaba akomeje kugenda azamuye intwaro zikomeye cyane ariko akirinda guha chance Kagame kwinjira mu by'imirwano yeruye atararangiza neza neza kumutsinda no kumushyira hasi byeruye bidasubirwaho mu buryo bwa diplomasi ndetse no mu buryo muri na guerre economique media byo murabibona ko mu by'ukuri babigezeho ukabona ko ubutegetsi bwa Kagame mu by'ukuri burimo kugenda bumanuka Abanyamerika bahagaze ibigendo byigaragaza ndetse na makuru twabonye n'uko abadepite baje Kinshasa gusaba ngo babemerere ngo bafashe Congo kwirukana mu 23 mu gihe tuzi ko Macron ari wohereza amafaranga ya RDF ikajya muri za Cabo Delgado cyangwa muri Centrafrica kuko n'abafaransa n'abashobora kuba batangiye gutekereza bati tukabura Congo Kagame tubona ibyo bidasobanutse bizagenda gute ibyo turimo turabireba rero ariko mu karere ibintu bikaba bitangiye kugenda bisobanuka aho mwabonye ko u Burundi bwasinyanye na Congo amasezerano mu bijyanye n'ibya gisirikare byerekana ko u Burundi na Congo bishobora gutabarana igihe icyo ari cyo cyose twabonye South Africa nayo ariko ikiruta ikintu ko twabonye noneho igihugu cya Angola nacyo mu cyumweru gishize cyasinyanye amasezerano mu bya gisirikare n'igihugu cya Congo kandi mwamubizi neza ko igihugu cya Angola cyari igihugu kishyigikiye yaricyo cyari umuhuza n'iki kibazo cya Kagame ndetse na Felix ariko rurenza kubaje kwiranda konti ko mu by'ukuri Kagame iturufu yari afite ari za turufu z'umwijima mu by'ukuri bakubwiye bari ku kibazo kiriya ikibazo rero rikaba ubona ko Angola birangije nayo isinya amasezerano yo gutabarana mu bya gisirikare birimo bireka ko bimwe twakerekeza ngo za SADC zizaza cyangwa za YAS zizarwana bigaragara ko bizahindukamo noneho ibihugu ku bihugu ubushuti bw'ibihugu ku bihugu bishobora kuzarwana n'intambara ibi byose bikaba byerekana ko umuntu bita Kagame niba abari imibare akavuga ati nzarwana cyangwa nzagira gute birimo biragaragara ko umuntu bita ko Felix umuntu bita Fachin agenda yidemarika kandi agenda afata amapozisiyo cyangwa afata yipozisiyona kuri ku par raporo yahakeka ko Kagame na RDF bazamenera akabona ko mu by'ukuri abirwa bavuga benda bati se kuki umuntu bita Fachi arimo gutangiza intambara ngo offensive birangire ariko mu by'ukuri uriya mayitwaramo arimo arabibona kandi nibwo buryo bwashoboye kumetriza umuntu bita Kagame na RDF izi ntambara za yo bita guerre médiatique yagwishije Kagame hasi guerre économique yaje imusonga naho guerre diplomatique umuntu bita Fachi yarangije kurangiza ubutegetsi bwa Kigali kuri gisigaye mu by'ukuri nta n'impamvu yo kwihutira iby'intambara cyane bisaba kuzayitegura neza ubundi bakazaza ariyo rekuru ya nyuma nk'uko umuntu bita Fachi yavuze ati nzagumya kugenda muri diplomasi ariko nibyanga n'intambara kuri table ariko urebye uburyo ko murimo yiteguramo n'ibiki byose mu by'ukuri ukareba n'ikibazo u Rwanda gifite aka kanya amafaranga ntaki kandi zo ntambara na amafaranga kuko Kongo igumya kugenda igwana ura buryo buri defensive na wazalendo niko Kagame we agenda ruzinga mu miliyoni menshi cyane kandi nta havana niyo nzara mu mbona hariya ibi byose akaba ari ama strategy ntambara team ya Felix yakurishije kandi bigacamo aho ubona bafatiye Demitre cyangwa bafatiye Munguni Kagame na RDF bagomba kubitishije guerre diplomatique guerre médiatique na guerre economique kandi bikaba bimaze gutanga umusaruro kigero cya 85% ibyisigaye ku ntambara isanzwe yo igihe kizajya no kugera mu by'ukuri RDF na Kagame bari ku buce byo byigaragaza cyane kuko n'inzara mu gihugu bwayo irigaragaza ukuri intambara itinda niko Kigali igenze ruzinga amafaranga menshi cyane ukabona ko umuntu bita Felix yisobanuriye akamenya natire y'izi ntambara za Kagame ayo mpamvu ubona n'uyu munsi wabona Kagame asa n'uwataye umutwe kubera ko game zose map zose yari afite ubona ko zaguye mu mazi zitagisomeka ibi nigeze kubivuga inshuro nyinshi cyane bagaye kw'intambara nyikurikirana umunsi ku munsi kandi ibi ikigaragara cyo umuntu bita Fachi nubwo harimo abagambanyi benshi cyane bampatse ibihugu memu namwe mu bakongomane akwegiye yashoboye kugenda ahangana nabo kuri yo mwe cyangwa ubundi itangaje mwe byose ukabona ko b'abanyaburayi
bafite ikibazo cy'uko amatora muri Kongo azaba kakavuyo kose barimo gushaka impamvu ubona Kagame n'abamakuru bari batangiza intambara kwari kugira amatora atazaba muri Kongo ukibaza uti ba bantu biga baririmba demokarasi kubera iki batinya ko amatora aba muri Kongo kiriya ni uko aba bampatsi b'ibihugu abakoloni bakubana ba Kagame ntabwo bifuza Kongo itekanye ntabwo bifuza kubona Kongo inyuze mu matora kuko umuntu bita Felix akongera kwinjira muri manda ya kabiri byaba bigaragara ko manda ya gatatu ntayazajyamo hazatorwa undi mu perezida abazungu rero n'ibi bisambo byose bikorana na ba Kagame bikaba bishaka kubona Kongo iri mu kavuyo iyo twita bari muri conflit y'ubutegetsi aho badashaka ko bashaka ko bizazajya bihora biri mu masezerano abantu bagabana elefa aho kubona ko umuntu bita Faji ashaka kugira ngo azasiga igihugu agishyize muri demokarasi aho abashoboye gutorwa manda ya kabiri kandi tubona mu by'ukuri nta shiti urebye ahantu igihugu kigejeje bavanye igihugu kuri zuru kikaba kimaze kugera kuri bije ya miliyari 22 muri banki nasiyonali ukabona amasezerano azabyara inyungu z'igihe kirekire cyane arimo gukora ukabona ahantu agejeje igisirikare n'ibindi byose n'ibikorwa by'iremezo n'ibiki ubona ko Felix ari umuntu urimo gukora cyane abanyaburayi bakaba batabishaka rero ari mpamvu ubona bari baranyuriye muri Kagame kugira ngo bateze umutekano mukeya noneho Kongo igumye iri mu kavuyo ariho bakomeza kwibira ariko ubona ko umuntu bita Felix yahisemo kuvuga ati njyewe nzarwana n'igihugu cyanjye n'ubuzima niba ngombwa nzabutanga ariko nshaka kuzasiga izina hari aho ngejeje Kongo ibi byose tukaba tubirebera rero ari munyakinyana dukurikirana tuvuga ngo banyarwanda banyarwandakazi turimo turinjira mu bihe bikomeye banyarwanda ingaruka nkunda kubivuga ngo buri munyarwanda wese aho ari hose ku isi azishyura kandi koko ibyo ntimuzatinda kubibona twarabivuze twagize gute ariko bumva yuko bo barusahurira mu nduru babyungukiramo byumvikana ni Kagame na ba bandi bo mu miryango yabo yaho hafi ni bo bafite amabiliyoni n'amamiliyari bavanamo bakaguza amafaranga ku mitwe y'abanyarwanda bazasigara bishyura mu gihe ariko azaba yatwawe nabo mu gatsiko kandi twese tukaba tubireba aba ngaya bose bacecetse abadepite abasenateri bose mu nzego zifata ibyemezo babona sisiteme ya Kagame ikomeza gukinisha abanyarwanda itwara ibya rubanda bafata ayo madeni za biliyoni na biliyoni azishyurwa n'abanyarwanda mu gihe amafaranga agera mu gihugu akimurirwa mu makonti mu mahanga y'abariya bose bo mu gatsiko bakomeye banyarwanda nyarwandakazi nta nabwira ngo ibi ni ibintu bikomeye kandi ubitekerezeho nkunda kubabwira ngo nyuma ya Kagame na FPR dufitanye urubanza ntabwo mba nibeshya cyane ibi byose mwirengagiza igihugu kikaba kigeze ku ideni rya biliyoni hafi 5,500 ninde uzayishyura ko amafaranga yatwawe no mu gatsiko birirwa bigurira amazu hanze birirwa bayaryohamo ariko abandi bakaba batayibona ko mu by'ukuri Kagame ahantu yatwaye igihugu buri munyarwanda wese azishyura nkuko bisanzwe nababwiye ko tuzadukora ibiganiro bigufiya cyane tuganira mu mpine kugira ngo turebe uko igihugu gihagaze mu karere uko bihagaze nkuko bisanzwe mukaba mwari kumwe nanjye Francois Mupimungu ubuyobozi bwa radiyo ubumwe ongeye dushimiye n'abatekinisiye badufashije kubanga ibyuma nkuko bisanzwe murabizi rero ibiganiro bya radiyo ubumwe ni akadashira kandi mujye mwibuka kulayikinga ndetse no gusharinga ndetse ntimukanibagirwe no usiga comment kubera ko iyo mugize comment natwe tuvanaho uburyo tumenye gutegura ibiganiro tubagezaho uko ibintu biba bihagaze murakoze rero.